Abana muraho neza amakuru yanyu yizere ko mumeze neza uyu munsi nanone tugarutse mu ishuri kandi ndabona mwabukereye tukaba tugiye kwiga isomo ryacu ntabwo ari rishyashya kubera yuko twigeze kwiga guteranya imibare igizwe n'imibarwa itatu 3 digits ubu ngubu tugiye kwiga imibare guteranya imibare igizwe n'imibarwa ine 4 digits yitwa Nsanzimfura Vena abandi umwarimu wo kuri ikigo cy'amashuri cyitwa Zibaye Impamo. Iyo uteranya iyo mibare igizwe n'imibarwa ine ni kimwe nk'uko wateranya igizwe n'imibarwa itatu. Ntimugire impungenge rero kuko twarabyize. Ngaho mukurikire nk'uko nabibabwiye ni byiza kuca iyi mbonerahamwe kugira ngo ubanze wandikemo iriya mibare uko ikurikirana kugira ngo utaza kwibeshya bityo umukaba wawe wandika munsi yaho utagomba kujya. Iyo duteranya rero igihe cyose mu byibuke duhera ku binyabumwe cyangwa se units cyangwa se ibyo twakwita ones mu cyongereza. Kabiri guteranyaho kane ni gatandatu aho nta kibazo dufite. Icyenda guteranyaho gatatu ni 12. Turandika kabiri hanyuma tubike rimwe ari byo twise regrouping mu rurimi rw'icyongereza. Noneho duteranye muri iriya korone cyangwa se muri iriya murongo uhagaze wa hundreds ariya turabonamo kane guteranyaho icyenda ni 13 guteranyaho rimwe ni 14 turandika kane tubike rimwe hanyuma tujye mu ukurikiyeho w'ibinyagihumbi. Gatandatu guteranyaho kabiri ni 8 n'umwe twabitse iraba 9 bityo 6692 guteranyaho 2934 bingana n'9926. Murakoze cyane nizere ko mubyumvije kandi mubasha no gukora indi myinshi. Murakoze bye.